leo maze kwikaza gukurikira magara trend n'iby'agaciro kubana natwe n'ubutirakana subscribe make sure ko kan subscribe aho hasi kugira ngo tujye tubana umunsi ko tujye kugaruka ku Rwanda kise n'intwaro rutunze benshi bajyaga bibaza Rwanda na Congo birwanye icyo gihugu cyatsinda ikindi gusa ubu ni ntago bivuze gutsinda gusirwana gahubwo gatari ubwinjira bya bigoye naho Congo ni igihugu kigari cyashoboka ko kukinjira ibintu bya bigoye kandi ko kwibishyira ugatera u Rwanda Rwanda ushobora gukoresha ya 23 kuri iyo ushobora gutera u Rwanda ugasubira ibyo byarangika tugaruka ku bitwaro mbibutse ko ya mafoto cyangwa muri kureba cyangwa bitwa muri kureba ni twebashe kwifashisha imbuga zigiye zitandukanye zivuga ku military cyangwa ku gisirikare kuko RDF nago igivuga ibintu byinshi cyangwa igisirikare cy'u Rwanda ngo gikunze gutangaza ibintu byinshi mu kibishye ku mbuga nkoranyambaga rero biraguye ko wabasha kumenya byinshi ku ngabo z'u Rwanda cyangwa intwaro z'abazitunze ariko tujye twifashisha ibinyamakuru bitandukanye bivuga kuri military then twajye twifashisha aya mafoto kugira ngo tubashe kubona ibitwaro u Rwanda rufite ndetse Congo itabifite Rwanda ni umwe mu gahugu gato ariko mu gahugu kihagazeho ntabwo ukunda kuvuga ibintu byinshi cyangwa ko gatangaza byinshi rero benshi bavuga ko u Rwanda na Congo Congo iteye u Rwanda yabasha gutsinda u Rwanda siko benshi babitekereza kandi burya nta muhanga w'intambara cyangwa intambara ntago itoranye mbetse kandi subscribe n'utarakora subscribe